Amahoro y'Imana, abafana ba Ikaze H na V, umuyoboro bagezaho indirimbo z'iyobokamana, indirimbo zishimishije rwose zidufasha no gusenga. Uyu ni umwanya wo gusubiza kimwe mu bibazo abakunzi cyangwa abafana ba Ikaze H na V batugejejeho. Umufana umwe yaratubwiye ati ikiganiro cyangwa videwo y'indirimbo ushyizeho ni gute twabona kopi yayo? Nje gusubiza iki kibazo kuko buri videwo inyinshi nka 98% cyangwa 99% za videwo nshyira ku muyoboro wa Ikaze H na V wa YouTube haba hariho na kopi yayo. Nicyo kibazo rero nje gusubiza. Hamwe n'undi wese wibazaga uburyo yabona kopi y'indirimbo nashyize kuri YouTube, dore uburyo bwiza kandi bworoshye bwo kuyibonamo. Ikintu urakora ni iki? Telefone yawe ifite internet, uranyura hano kuri YouTube, urakanda kuri YouTube uyifungure bisanzwe, noneho ikintu urakora urazamo hano muri aha dushakishiriza ukandemo, hanyuma wandikemo Ikaze H na V, hanyuma biriya byajemo, noneho duhita tugera kuki? Ku muyoboro. Ariko mukande na subscribe tugwire tube benshi, dore tumaze kuba 471, nibura tube nka 1500 muri uku kwezi tugiye gutangira kwa Mata. Reka tuvuge ko wenda hari nk'indirimbo wenda yitwa Isengesho rya Ndakuramutsa Mariya, wenda niyo ukeneye kopi yayo, turayikandaho gutya tuyifungure, aha ngaha gutya tuyikandaho, yo urayitangira cyangwa ukicuranga. Ubwo ni buryo dukora kugira ngo tubone, turaza hano hasi, hano imbere ya Google, aha ngaha ukajya akantu gatandukanye more mo aka dukandaho, nureba hepfo bakubwiye bati link kopi, link ya videwo iyi ngiyi. Twebwe rero kubera ko dushaka kopi cyangwa se indirimbo PDF, tugiye kureba ngo portable document format, turakanda kuri link ya kopi, nyikanzeho, hanyuma dutegereze akanya gatoya. Iyo ufite interineti yihuta ntabwo bitinda rwose, nanjye ntabwo biri butinde, ndi kubona iri kugerageza gusimbuka yihuta, hanyuma rero bagahita batujyana kuri kopi. Kopi ngiyi mwayibonye, ngiyi rwose. Iyo ushaka kuyidawunirodinga ngo uyitunge muri telefone yawe biroroshye, uraza aha ngaha urabona kano gafureshi kareba hasi, kariya aka ngaka, aka, izi ni za notification za WhatsApp, murihangana, twebwe icyo turiho ni iki ngiki, turaza kuri aka gafureshi kareba hasi, niko katubwira kudawunirodinga, turagakandaho, nitugakandaho ni ukuvuga ngo barahita batujyana kuri download. Download, urabona ko indirimbo yamaze kuba downloaded, ubu dushobora kuyifungura twifashishije kimwe muri ibi. Ushobora gufungura wifashishije scanner, ushobora gukoresha Phoenix, ushobora gukoresha Google Drive, ariko njye reka nikoreshereze Google Drive just once. Urabona ko kopi neza rwose twamaze kuyigeraho, ngiyi, ngiyi pe. Urashaka uzuminge, urakora ibiki byose, ni uku nguku uzajya ubona kopi, ubasha ukayijyana muri papeteri bakayikwempurimira, ukagenda ukayigisha na korali, ni ibintu byoroshye, ni ibintu byoroshye cyane. Mukomeze mukande subscribe, musheyaringe, mushyireho comment, views zibe nyinshi, umuyoboro Ikaze H na V turabakunda, nta kintu tuzabima na kimwe tugifite, kandi mubaye mufite n'ibindi mwumva twabafasha kubagezaho, yaba muri muzika, yaba mu iyobokamana rya Kiliziya Gatolika, turahari ku bwanyu. Mutwereke muri comment ibyifuzo byanyu tubafashe. Ndabashimiye rero, nitwa Valentin Habumukiza, umuyoboro ni Ikaze H na V, mukomeze mutwandikire muri comment kandi mudukurikire cyane, turabakunda cyane. Umugoroba mwiza nimwe dukorera.